muraho neza, reka nongere mfata akanya mbashimire mwe mwese mwakoze subscribe kuri channel yacu ya YouTube ni Iswatase. Rero twashakaga uyu munsi kuganira ku bijyanye n'imodoka. Uyu munsi ndashaka kubabwira ibintu 8 ukwiye kwitaho igihe cyose ugiye kugura imodoka. Ibi bintu 8 ubyiteho kuva kuri kimwe kugera ku cyanyuma. Mu by'ukuri uraza kumenya ese imodoka nyakuri nakabaye ngura yakabaye imeze gute. Ibi bintu nubyitaho turaza kubisoza umaze kumenya neza ubwoko bw'imodoka nziza, uraza kumenya imodoka watunga uko yabimeze ndetse nuko yabiteye. Ntimujye kure. Ikintu cya mbere rero bakunzi bacu, kugira ngo murabizi bakunzi bacu kuri Iswatase, imodoka ni igikoresho cyiza kidufasha muri transport. Iyo ushaka kujya ahantu urabizi ko bikorohera, ariko se byakorohera gute mu gihe wahisemo karite mbi? Ese byakorohera gute mu gihe waba warahisemo imodoka utabitekerejeho neza? Reka nze tubiganire. Ikintu cya mbere ugomba kwitaho niba ugiye kugura imodoka, ikintu cya mbere ugomba kubanza kureba imodoka assurance. Ese imodoka ugiye kugura ifite assurance? Ese bizajya bigusaba ngahe kugira ngo wishyure assurance y'iyi modoka? Icyo kintu uramutse ukirengagije ntabwo waba ubigenje neza, byazatuma uzajya ugorwa n'ibyemezo ufata mu gihe ugiye kugura assurance. Icyo kintu rero nujya kugura imodoka uzakiteho. Ikintu cya kabiri nshaka ko witaho mu bijyanye no kugura imodoka, ugomba kumenya umwaka imodoka yakorewemo. Uyu mwaka ni byiza ko umenya ese yakozwe ryari, kuko akenshi imodoka iyo yakozwe kera iba ifite ibiciro biri hasi, ariko nanone ubusanga hari ibintu bimwe na bimwe itujuje. Urugero, ushobora gusanga imodoka yakozwe mbere mu minsi yashize uzamura ibirahure byayo ukoresheje uburyo bwa manuel, ariko wenda imodoka ya 2010 kuzamura ugasanga ibirahure byayo biri automatique. Donc ako ni akantu k'akagero gato naguhaga. Ikindi cya kabiri, ubusanga imodoka zakozwe kera akenshi zikunda kunywa esanse nyinshi kurusha imodoka zikorwa ubu ngubu. Rero ugomba kwita ku mwaka imodoka yakozwe ryari, kugira ngo hagati aho wenda utazisanga waguze imodoka ishaje kandi nyamara waruzi ko ari imodoka nshyashya uguze. Icyo ni cya kabiri. Icya gatatu ugomba kwitaho mu gihe ugiye kugura imodoka, nyaboneka banza uyitware, yigemo uyitware wumva ukuntu imeze. Ese imodoka imeze gute? Urayitwara ikagenda, ese urebe ni avora irahagana he, vora iri hehe, ese intebe uzajya utwara wicayeho iteye gute? Ntago izakugora, ntago izaguteza ibibazo mu nzira. Ibyo byose ugomba kubyitaho. Birababaje kuba wagura imodoka utayitwaye, icyo cyo cyaba ari ikibazo. Banza uyitware uyumve, numara kuyumva biraza kuguha icyemezo cyo kuyigura. Niba ifite utubazo nabyo uraza kubimenya mu kuyitwara. Ibyo rero ni ngombwa, ni ingenzi cyane kugira ngo ufate icyemezo cyo kugura imodoka. Ikintu cya kane ugomba kwitaho, ugomba kubanza ukamenya ese inywa essence ingana iki. Iki ni ikibazo gikomeye, kuko nkwibutse ko imodoka iyo ari yo yose uzagura izajya ikoresha essence. Iyi modoka rero nimba ikoresha essence, ugomba kubanza kumenya essence inywa ingana ite, cyangwa mazutu inywa ingana iki. Kuko hari igihe ushobora kugura imodoka wayigeza mu muhanda ikagenwa essence nyinshi cyane ku buryo bikugora kuyitunga, ugasanga birakugora kuyigura. Reka dutekereze, uramutse uguze imodoka ugasanga inywa essence nyinshi cyane ikabije, ugasanga bigutwara nibura 50,000 ku munsi, kandi wenda ari utugendo duto wakoze two mu mujyi. Rimwe rimwe ugasanga ni ukujya ku kazi, gufata umwana ku ishuri, kujya gufata undi muntu ahantu hirya no hino, ugasanga bigutwaye 50,000 ku munsi. Urumva yuko byaba bimeze nabi. So rero ugomba kubanza kumenya imodoka naguze inywa essence ingana iki. Icyo kintu uzakiteho. Ikindi kintu cya gatanu ugomba kwitaho, iki kintu uzakiteho nujya kugura imodoka, kureba nimba ari automatique cyangwa manuel. Ibi harimo ikinyuranyo gikomeye cyane hagati y'iyi mikorere ibiri, donc imikorere automatique ndetse na manuel. Nkuko mubizi, manuel ni uburyo ukoresha amaboko cyane n'amaguru kugira ngo ubashe gutwara imodoka yawe. Najya nkubwira ko automatique ni automatique nyine, ibintu byose birikora. Icyo usabwa no gukanda kuri accelerateur, ubundi imodoka yawe kitwara. So rero ugomba ibi bintu kubyitaho.
ikindi nakubwira nuko manuel na automatique harimo ikinyuranyo kinini cyane cyane mu bijyanye na essence. Rero ikindi biterwa nanone n'imodoka uzi gutwara. Donc nimba ukunda gutwara manuel, hari abantu benshi bakunda manuel ndetse akavuga ko iyo yitwara kuri we biba ari byiza kurusha ko yatwara automatique. So rero ako kantu uzakiteho, uzarebe ese imodoka ngiye kugura na automatique cyangwa ni manuel, nanone urebe niba uzayitwara ukayishobora. Ikindi ugomba kureba ahantu hari akabuwate ka automatique cyangwa manuel, ureba aho gaherereye. Hari iziba zifite izi gear ziri hafi ya vola, cyangwa se ugasanga ziri hafi ahangaha hafi yaho umuntu yicara. Ibyo nabyo uzabyiteho kureba nimba ari manuel cyangwa automatique, kuko bifite ikintu bivuze. Ingingo ya 6 ugomba kuzitaho, ugomba kuzareba ibintu byose imodoka ikenera. Urugero, niba ugiye kugura imodoka ukwiriye kubanza ukareba ese imodoka ikenera bateri imeze gute. Birashoboka ko ushobora kugura imodoka ugasanga bateri yawe ukoresha ishobora kuzajya ipfa mu gihe gito, cyangwa se ugasanga niba ipfuye bizajya bigusaba amafaranga menshi kugira ngo ubashe gushyiramo indi bateri. So rero iki nacyo ugomba kucyitaho, ese ikenera ibiki n'ibiki. Ibintu rero imodoka zikenera ni byinshi, ibyo rero nabyo ugomba kuzabyitaho. Ingingo ya 7 ugomba kwitaho mu gihe ugiye kugura imodoka, reba byinshi kuri iyi modoka, banza uyimenyeho byinshi, yikoreho ubushakashatsi. Niba ugiye kugura imodoka, genda ushaka umwanya uganire n'abazitunze, uganire n'abazicuruza, ariko nanone ujye kuri internet ukora ubushakashatsi, usome iyi modoka yakozwe ryari, ese iyi modoka ikenera iki, ese iyi modoka ni bwoko ki, ese iyi modoka uyitunze yakitega iki, uyitunze yakenera iki. Yimenyeho byinshi bitandukanye, kuko imodoka ni ikintu kinini cyane. Imodoka ikenera ibintu byinshi, bifite byinshi. Babanze bakubwire niba ibyuma byayo bikomera, niba donc yikoreho ubushakashatsi, yimenyeho byinshi mbere yuko ujya kuyigura. Iyo nayo ni ingingo ukwiriye kwitaho mu gihe ugiye kugura imodoka. Rero ingingo ya 8 ariyo ya nyuma twabateguriye bakunzi bacu. Niba ugiye kugura imodoka ukaba ugiye gufata icyemezo rwose cyo kwishyura, banza umenye niba iyi modoka ari nshyashya cyangwa yarakoreshejwe. Ako kantu nubwo wumva ari gato ariko karakomeye. Birashoboka ko ushobora kujya hano ku isoko ukajya kugura imodoka bakakubwira ko ari nshyashya kandi nyamara yararangiye. Ikindi, imodoka ubushyashya bwayo cyangwa ubusaza bwayo ntago bugaragarira inyuma, akenshi ureba muri moteur. Moteur niyo ikubwira niba imodoka ari nzima cyangwa yararangiye. Ukwiriye gushaka umumekanisiye ubizi ubifite kabisa. Uwo nguwo rero ashobora kukubwira niba imodoka ugiye kugura ari nshyashya cyangwa yararangiye. Akenshi imodoka nshyashya ziba ari nshyashya nyine, ariko imodoka ishaje iba ifite utubazo twinshi, akenshi tuzagusaba amafaranga atari make mu gihe uzaba ugiye kudukoresha. Rero ugomba kuzamenya niba imodoka ugiye kugura ni nshyashya cyangwa yarakoze, kubera ko imodoka yakoze birumvikana ko iba ibunagurishwa amafaranga make, bitandukanye n'imodoka nshyashya. Imodoka nshyashya irahenda uko iba ari nshyashya koko. So rero ibi ni ibintu 8 nabateguriye byakwereka ugomba kwitaho mu gihe ugiye kugura imodoka, ugiye gufata icyemezo cyo kugura imodoka. Ni igikoresho cyiza dukenera, gitanga luxe, ni igikoresho kidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, transport ndetse n'ibindi bitandukanye. Rero ni ngombwa yuko, kubera ko akenshi imodoka zirahenda, ni ngombwa yuko mu gihe ugiye gufata iki cyemezo ukwiriye kubanza kureba ibi bintu 8, ukareba niba kuko hari icyo ukareba niba mu by'ukuri nta ngaruka bizakugiraho icyemezo ugiye gufata, ari ingaruka kizakugiraho. Mbibutse ko nimba ushaka imwe mu modoka wifuza, imodoka ushaka kugura imodoka iriya yose, cyangwa se ushaka gukodesha yaba imodoka y'ubukwe cyangwa se indi yose washaka gutemberamo mu buzima busanzwe, ushobora guhamagara 0788224513 ubundi bakaguha imodoka yose wifuza, iyo ari yo yose ushaka gukoresha mu bukwe bwawe, iyo ari yo yose ushaka gutemberamo, iyo ari yo yose ushaka kujyana ahantu ariho hose. Wowe nta kindi, hamagara 07882245
513 ubundi bakubwire uko biri bugende. So rero turabakunda, kanda subscribe nimba utarabikora, kanda like, subscribe, share, hanyuma dukomeze dusangira ibyiza nk'ibi. Turi kumwe rero. Shalom.